Suhuze muraho cyane twongere dukomere Imana amashyi kuba tubanye uyu munsi ku cyumweru gishize twarabanye nta mahirwe yo kongera kugira ngo tubane kandi tuganire. Ndi gufata umwanya mutoya ariko cyane turakora ibintu bisa n'ahari nk'ibiganiro. Muribuka ku cyumweru gishize ariko ntaravuga n'ibyo cyumweru gishize dukomeje gushima Imana ku byo yakoreye Moses. Turi mu kwirirwa duhiriburana nawe tubana nawe kuri computer, naje gusanga azi ibintu by'ikoranabuhanga cyane. Hari ibintu turi mu kwirirwamo nawe kumva birafashije, kumva nishema kuri ngiye kubona ari muzima akomeza gukora iyo mirimo. By'ukuri Imana yakoze ibikomeye n'umwanditsi niko yavuze, hanyuma natwe turishima. Hari igihe abantu batagera ibintu. Moses ni itariki papa wawe aporopoje, tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatanu. Yeah. Next year. Don't take it for granted. Iyo tariki y'ukwezi kwa gatanu 30 biba bizaba ari 24, niba ari na 3, niba ari na 5, igihe cyose ariko umenye ko mu kwezi kwa gatanu tariki 30 ariyo zakorwa. Nanjye ndabishigikiye kuko n'ubuhanuzi ijambo rivuye mu kanwa k'ababyeyi akenshi riba ari ubuhanuzi. Reka rero dusangira ijambo ry'Imana, ntabwo nsubira mu magambo twavuze icyumweru gishize, ariko twavuze ko Imana izivuga. Ndagira ngo murabyumva murabyibuka kuko twabivuze bihagije. Imana izivuga yeme. Noneho uyu munsi rero turavuga akantu gatoya kajyanye n'ubuhanuzi. Ubuhanuzi kandi abantu b'iwacu mwese uko mwese usibye ngewe abandi mwese muri aho ngabahanuzi. Muzamwerekwa ngewe utazawerekwa ariko mwebwe mwicaye aho. Uko rwose abantu bose bari aho ngaho ariko duhanura mu ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana rero. Ndavuga umwanya mutoya hanyuma dutanga umwanya kugira ngo tuganire ibe debate ibe kibiganiro nyine dukora hanyuma turahita dusoza. Reka dusome urwandiko Paul yandikiye abakorinto, bikorinto ba mbere cyangwa urwandiko rwa mbere rw'abikorinto. Urwandiko rwa mbere rw'abikorinto igice cya 12 umurongo wa turahera. Reka mpere ku murongo wa 4. Kabere ku murongo wa 4 kugira ngo twumve cyane texte ikibuvuge biradufasha cyane. Twahageze abikorinto cyangwa urwandiko rwa mbere Paul yandikiye abikorinto igice cya 12 n'umurongo wa 4 turageza ku murongo wa 11. Icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi ariko umwuka n'umwe, kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ariko umwami n'umwe. Hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ikorera byose muri bose n'imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Umwe aheshwa n'ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka n'umwe niwe ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Amen. Amen. Mwuka agaba uko ashaka kandi agabira umuntu bikurikirana n'uko amuzi, kandi aratuzi twese. Ni umwuka utuzi kandi uturondora utumenye. Ndagira rero ngo tuganire ibintu bijyanye n'ubuhanuzi. Ubuhanuzi
ubundi ubuhanuzi ni iki? Ubuhanuzi mu ndimi zikomokamo Bibiliya, ndavuga mu Giheburayo, bavuga ko ubuhanuzi ari nabii cyangwa umuhanuzi. Muzamuvana mu Giswahili bita umuntu ngo ule ni nabii, bikomoka mu Giheburayo, ngira ngo ni Icyarabu, kuko Icyarabu n'Igiheburayo birashaka gusa. Bivuga iki rero? Bivuga ko ari umuntu ushyira ahagaragara ibintu Imana yaribitse, ibuheza wa muntu kugira ngo abibwire abandi, abishyire ahagaragara, abivuge, abitangaze, abikwirakwize. Ni ukuvuga ngo buriya buhanuzi Imana ibibufite ikanyura mu muntu. Niyo mpamvu mwabonaga n'abahanuzi ba kera barimo ba Yeremiya, barimo ba Esaya, barimo ba Daniel n'abariya bahanuzi bose nguko mubizi. Noneho Imana ikabaha ibintu kugira ngo babivuge, ariko cyane babibwira ubwoko bw'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana ihaye umuntu ubuhanuzi, ibimubwiye ngo genda ubwire bariya bantu, cyane cyane yababwiraga ibintu byo kuvuga ngo bayigarukire, bakomeze kuba muri yo, bakomeze kuyizera, bakomeze amategeko yayo n'amabwiriza. Ubwo nibwo buhanuzi rero. Hari ibintu bitatu tugomba kumenya mu bijyanye n'ubuhanuzi. Icya mbere tugomba kumenya kijyanye n'ubuhanuzi nuko ijambo ry'ubuhanuzi rigomba gupimwa. Ubuhanuzi bwose buvuzwe bugomba gupimwa. Muri 2016 nimba ntibeshye, nimba atari 15, nagiye gusezeranya umupasitori Kacyiru. Ngo mare gushika, uwo muntu yarashatse nko gutindaho gatoya, ndamusezeranya kuko nije yari yahisemo. Twari mwishira hamwe cyangwa se muri forum mu bumwe bw'amatorero twari dufite, nari nyabereye umunyamabanga mukuru, ariko nyine yanduranyije kubera ko nari inshuti yiwe, koko ndabasezeranya. Ariko mu magambo navugaga ubuhamya bw'ukuntu tumaranye igihe na madamu. Burya nyine umuntu ashingira, hari gutanga ubuhamya ukavuga uti twabayeho gutya, turwana n'ibi, ariko kugeza n'uyu munsi turacyahagaze. Noneho ngo nsohoke, umupasitori wari uri aho ngaho utuye Igikondo, sinibuka izina rye, aranyegera arambwira ati ko pastor, ati njyewe nahuye n'ikibazo, ati natandukanye n'umugore, ko ndavuga ijambo ry'ubuhanuzi ko rigomba gupimwa, kandi nashatse kuvuga mu biganiro kugira ngo tuvuge twitonze, ndagira ngo ntacyo biratwaye. Ati rero na umuntu yaje mu rusengero iwanjye aza ari umuvuga butumwa, ati ndamwakira, maze kumwakira araza kurya mwakiriye mu rusengero, ahita hanura aravuga ngo umugore wa pastor uri aho ngaho ngo ntabwo ari muka pastor. Tihagira umunyomozi, kandi pastor nawe yaraho. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Mushumba, nubona ikintu kiravuzwe mu rusengero kandi gishobora konona abantu bakakijyana nk'ukuri, haguruka ukinyomoza, haguruka ugisenye, kuko ni wa mwuka mubi wa Satani uba winjiye. Umuntu arahanura aravuga ngo muka pastori ngo ntabwo ari umugore wa pastori, barataha. Tibyatinze iminsi ngahe, nimba ari ukwezi, nimba ari ibihe bingana iki, wa mugore umugabo yasigara avuga atariko n'ubundi Imana yaravuze ngo nturi uwanjye. None umugabo akamubaza ati se hari ahandi wabanje ahandi? Undi atoya, ati nanjye nta wundi mudamu nigeze. None se uyu mwuka waje wo kuvuga ngo nturi uwanjye byaturutse he? Biragenda birahishikira imiryango, ya miryango irahaguruka bigisha umudamu biranga, ati none maze imyaka 10 naratandukanye n'umugore. Yatandukanyijwe n'iki? Yatandukanyijwe na rya jambo ry'ubuhanuzi. Ijambo ryose ry'ubuhanuzi rivuzwe rigomba gupimwa. Timukabona abantu bitigisa biterera, bajuguma, bakubita mu mashi, bakubita ngo kuko isaka igiye kubika. No, ni mupima ubuhanuzi. Semeni amen. Twajanye bakecuru mwe bera b'Imana cyane, amina. Amen. Reka twifashishe ijambo ry'Imana. Ninde muntu witeguye gusoma vuba? Nanjye nshobora gusoma, ariko tuze tubana mu bintu byo gusoma. Yohana wa mbere
cyangwa urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 n'umurongo wa mbere. Ijambo ry'ubuhanuzi ryose rigomba gupimwa, rigomba kugerwa, rigomba kujonjora. Ubundi abantu iyo bavuze ngo urapinga umuhanuzi ubu uciye nk'amabere. Hoye turaza kuvuga ibindi bikurikira. Ninde wadusomera mu buryo bwihuse bazoza urwandiko rwa mbere rwa Yohana? Yes. Kane umurongo wa mbere. Ibice n'umurongo wa mbere. Zamurijwe. Okay, koresha iryo. Ya, sawa sawa. Ya, nabo bakundwa kimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana. Kuko ubuhanuzi bw'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Nushaka kurekera icyo nashakaga kuvuga nuko ubuhanuzi bwose bugomba kugerwa. Iki ni cyanditswe kibivuga. Ikintu cya kabiri tugomba kumenya ku buhanuzi nuko umuntu wese ahanura gace. Nta muhanuzi uzubona byose. Turibo umuhanuzi azareba uyu munsi akavuga ngo mu gihe kizaza uzaba umeze gutya, ariko ntakubwira aho uzanyura. Haba n'Imana ubwayo ndibikubwira. Ndatanga urugero umuntu yigeze kuduha turi mu rusengero hariya kuri Duhamike, abantu bahazi. Yaduhaye urugero rw'abatwa muri ya bwoko buba muri kiriya gihugu cya Kongo, ariko n'ahandi barahaba bariya basangwa butaka. None aratubwira ngo umuntu w'umusangwa butaka kugira ngo atayoba inzira, ndashaka kuvuga uko umuntu azavuga agace cyangwa amenya agace, kugira ngo atayoba inzira azatema kuri iki giti akagitema akakibarura igishishwa cyacu, akakibabaza igishishwa kikagaragara, ngo agasimbuka ng'ibindi nka 5 cyangwa 6 birindwi akaza gutema ikindi kiri hariya, kugira ngo iyo agiye mu ishyamba nagaruka azakurikire ahandi yagiye atema akuraho igishishwa kugira ngo atayoba, kuko ishyamba riba rinini. Umuhanuzi wese ahanura gace. Nta muntu uzubona byose. Na bya bindi dusanga abantu ngo ntavuze uko njewe nashakaga. Nta nubwo ari ngombwa kugira ngo dusange abahanuzi. Ni byari mwigeze mwumva baza guhanuza abahanuzi bakera ngo babwire ngo nimuduhanurire ibi ngibi. Nanje uje ukansanga ukazana umuceri ukazana kawunga na burayi, sinabura icyo guhanurira. Ntabwo nakibura. Kuko naza kwinjira deep, kuko ntabwo ari seminari, nta mwanya dufite. Ariko mu by'ukuri umuhanuzi wese ahanura agace. Ntawubona byose ndibishoboka. Reka twifashishe icyanditswe. Abakorinto ba mbere 13 umurongo wa 9. Kuko umuntu wese abona agace. Agace gatoya Imana ikamwereka ikaba nk'imuhishuriraho gatoya. Yego. Abikorinto ba mbere cyangwa urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 13 umurongo wa 9. Ninde wahageze? 13 umurongo wa 9. 1 Corinthians. Yes. 1 Corinthians. Bibiri iravuga ngo biravuga ngo kuko saho. Yego. Kuko ntimumenya tumenyaho. Kuko ntumenyaho igice. Tumenyaho agace. Kuko tumenyaho igice. Suko. Yego. Kandi duhanuraho igice. Rekeraho. Tumenya agace tugahanura igice. Ibindi abantu biyongerera ni ibyabo. Ni amarangamutima, ni ubuhanuzi psychologic. Wareba umuntu ararakaye ukamubwira ngo Imana igiye kuzakunezeza mu minsi iri imbere, uzabona agace kandi bazakuzamura ugiye kubati muri da. Nukugira ngo amufashe gusa muri psychology yiwe, ariko mu by'ukuri nta bundi buhanuzi burimo.
nanjye mu biganiro nabikubwira nkabwira ati komera nta kimana rwose uhumura uzamuke, ariko icyo Imana yakubwiye uhanura agace kuko ubuza agace, nawe ubwawe ubona agace ugahanura agace. Cyo ni ikindi kintu cy'ubuhanuzi, ariko ibindi twiyongereraho ngo dore ibimenyetso ni ibi, ngo mu gihe kizaza ngo bikina biki. Hari umuntu uharutse guhanurira umuntu utigeze yiga, twari hariya Kicukiro, sinzi we n'amadwara aribuka, yari yarushye wa musaza, yari yarushye, yari bamuteye baje ari benshi, noneho arahanura aravuga ngo agiye kubona diplome kandi ntiyigeze yinjira ishuri. Iyo diplome ivuye hehe umuntu ataragiye mu ishuri mu by'ukuri? Umuntu hakaba umuntu asimbukira umuntu nkuriye nk'abazoza akamubwira ngo bazoza ngo uhumure ng'umwana wawe ngo umwana wawe ngo azakura neza. Bazoza ntarashaka, bazoza ntafite fiance, bazoza nta mu by'ukuri ntafite n'icyo gitekerezo, ariko akamubwira ngo uhumure ng'umwana wawe azakura neza. No kuvuga ngo umwana ari present aramufite deje. Ni ibintu byo kwiyongera gusa, ariko umuntu abona agace agahanura agace. Twakomeye Imana yacu amashyi. Noneho rero reka nsoreze ku ijambo rivuga intego y'ubuhanuzi. Ndabaha urubuga kugira ngo duhane ibitekerezo. Intego y'ubuhanuzi ni iyihe? Intego y'ubuhanuzi burya Imana iyo yohereje ubuhanuzi mu bantu niyo yatumaga bariya abahanuzi bakomeye, yabatumaga kubera impamvu zitatu. Impamvu ya mbere y'ubuhanuzi nuko abantu bagomba kunguka, bagomba gufashwa. Iyo ubwoko bwa Isirayeli bwagomeraga Imana yoherezaga umuhanuzi ikamubwira ngo genda ubabwire ngo nibangarukire bamenye amategeko, bamenye amabwiriza, bamenye inzira nabahaye, bamenye uko nabatoranyije, ahasigaye mu by'ukuri ndi kumwe nabo. Igihe cyinshi ubuhanuzi bwa kera cyangwa bw'abantu dusoma muri Bibiliya bwazaga buvuga ngo abantu bagomba kunguka, itorero rikunguka. Ubuhanuzi iyo buje rero buza kungura itorero. Ntabwo abantu bazana ijambo ryo kuvuga ngo umuntu agakubita kuko wakoze muziko agakubita pelete tofetene akagira atya, yagira atya ati pastori agize gutya, cyangwa iri torero rigiye kugira rigiye gucikamo. Ntabwo umwuka w'Imana aca mu itorero. Iwani wa mwuka mubi ubugiye gucamwa abantu, ariko ubundi nugukangura abantu, nukubyutsa abantu, nukumva ko abantu bagomba gukanguka bakegera Imana. Ndi mukubona n'ahangaha nta mahuduma aherutse, kandi amahuduma ya hano ari mu gusa n'ahagoye. Biriya byo kuvuga ngo ihuduma yadubuye, haradubura ubusa, nta yidubura, kurya no kutadubura nta guhari, nta kindi rero. Ariko ijambo ry'Imana rishobora kuza, ubuhanuzi bukaza bukabwira abantu bari inaha muri ibihugu by'uburengerazuba, bukababwira ngo yemwe abari hano nubwo mukora ariko nimukanguke musenga Imana, nimukanguke mwegera Imana, nimukanguke mushaka Imana, nimukanguke mumenye Imana. Imana iracyabafite amasezerano. Nibwo buhanuzi buza rero. Ariko ubuhanuzi bwo kuvuga ngo kanaka aragiye, ngo agiye kwa pastori kanaka, ngo agiye Kentucky, no, biriya ntabwo ari ubuhanuzi. Ntabwo ari ubuhanuzi. Icya kabiri ubuhanuzi aho bwaziraga cyangwa impamvu yazanaga ubuhanuzi nuko ubuhanuzi bwazaga buje guhumuriza. Hari igihe ubwoko bwa Isirayeli nanone bwagendaga kure, bakaba barataye Imana, noneho bakibwira ko Imana yabaretse burundu. Imana ikohereza umuntu wayo ikamubwira ngo ugende ubwire ubwoko bwanjye bahumure, ndacyari y'Imana, bareke kuntera umugongo, ndacyari y'Imana ibakunda, ndacyari y'Imana ibafasha, ndacyari y'Imana ibarwanirira, ndacyari y'Imana ibitaho, ndacyari y'Imana ibarinda abanzi. Aba bagahumurika. Abari bakutse umutima bakumva ko abanzi bagiye kubamira bunguri, Imana igahaguruka ikabarwanirira. Nicyo gihe yatoraga abantu babahanga mu kurwana,
ikababwira ngo ikabwira umwami cyangwa umuhanuzi, uwo muhanuzi nyine akabwira umwami akavuga tugende mu ngabo zawe utore abantu bangana gutya, bazabe bambaye gutya, bazakore gutya kandi bazanyura aha ngaha. Icyo gihe nicyo gihe Imana ibarwanira, nimuhumure ikabahumuriza. Ndacyari yamana kuko bajyaga ku rugamba bagatsindwa bakaneshwa. None bakavuga ati tuzaza tuhora tujya ku rugamba turaba gupfa gusa twese donc dupfa gusa duhora tugenda ku rugamba nyine tugapfa, tibamenye ko bataye inshingano zabo ku Mana. Ariko Imana ikohereza umuhanuzi ikamubwira ngo ugende ubwire bariya bantu bahumure, ndacyari yamana gusa bikubite hasi bamenye ko ndi Imana yo kwizera. Nibamenye ko ndi Imana yo kwizera ndabarwanirira. Nicyo gihe Imana yabarwaniriraga. Semeni amen. Amen. Icya gatatu aricyo ngiye gusorezamo kugira ngo twakire ibibazo, nuko ubuhanuzi iyo buje buza kubaka itorero, buza kubaka imitima y'abantu, imitima yacitse intege, abantu batagisenga, abantu bumva kuko hari aho bageze. Burya abantu turagenda ariko tugahura n'ibibazo bitandukanye, noneho kurya ahuye n'ibibazo bitandukanye akagira ngo Imana we nati ikimufite, ariko Imana ishaka kumwubaka. Niko na Bibiliya ivuga, iravuga ngo mwubakwe k'amabuye mazima. Umwuka w'Imana yaje ni ukugira ngo atwubake, ni ukugira ngo adukomeze. Hari n'igihe umuntu yumva ko yabaye rwose ruharwa, Imana itakimwumva, Imana itakimufite, Imana itakimubara, Imana itakimuha imigisha, ariko always imigisha y'Imana iracyahari. Donc ubuhanuzi iyo buje buje kubaka, nta buhanuzi buza buje gusenya, ntibubaho. Ubwo ntabwo ari ubuhanuzi bw'Imana. Nimubona ibintu uko birasenyuka mumenye ko bwase hase busenyutse kubera umwuka mubi wa Satani. Satani niza gusenya no kwiba no konona, ariko Bibiliya iravuga muri Yohana 10:10 biravuga ngo Yesu yaraje kugira ngo tubone ubugingo kandi tubone bwinshi. Que nous l'ayons en foison, que nous l'ayons en abondance. Tugomba kubona ubugingo muri abondance, abundantly. Tugomba kuba dufite ubugingo kandi tuguwe neza. Donc ubuhanuzi iyo buje buje kubaka. Amen. Bukaza bugavuga ngo pastor komera, abadiakoni nimukomere. Nibwo Imana imaze kuvuga gutyo, nibwo ikurikizaho n'amasezerano. Imaze kubakomeza rero mwayegera mwasenga, Imana ikabaha amasezerano ikavuga ngo nibi mureba dore n'ibindi biri imbere, dore n'ibindi bizaza, ikimenyetso ni iki ngiki, nimukomere. Ubuhanuzi buza buje kubaka, ariko nta buhanuzi busenya, nta buhanuzi busenya, nta buhanuzi busenya. Ubuhanuzi buje kubaka kandi kubaka umurimo w'Imana, kuko Imana ntiyakwikontrediza tibiho. Rero abantu bose babaye abahanuzi. Mwumvise biriya twasomye hano mu Bakorinto biravuga ngo ibi byose dukora tubikora ku izina rimwe kandi twizera Imana imwe, kandi umwuka niwe utanga impano kandi mu buryo butandukanye. Ahandi kandi tukanapinga, ugasanga umuhanuzi abantu baratonze umusitari ngo abakorera amayitaje, ariko abaza kubaza pastori ngo abasengere no kugira ngo abasabire umugisha ntabo. Baratonda gusa kwa muhanuzi, barafata amamoto ni vuyi ari Kimironko, ugasanga inzira uzuye, ibyumba babigize ukuntu na utaje mu cyumba nanjye nkubeshye naba ndi igifu. Uratonda rwose simbura icyo nkubwira, nditerera uragiye muri Amerika. Haleluya, korona irashize. Haleluya, amina. Sinabura icyo waza nkabura icyo gufumbatisha. Uza kwa kumana intware ngo zamufashe kibiribiri, sinabura icyo guha kigihuri ngo ujyane icyo ngicyo, kuko waje uratonda. Ngomba kureba n'amamoto wafashe, ariko nanjye ngagira uko ngusondekanye kakureba mu maso namara nkagusiga ukuntu ukagenda. Ariko buhanuzi buza buje kubaka. Imana idufashe kandi Imana iduhumugisha dusobanukirwe ubuhanuzi. Abantu bitondera ubuhanuzi. Ibi byose byakwiriye abantu bose mu nabahanuzi, ntabwo ari byo. Ubuhanuzi buza bufite intego kandi abantu bose ntibabahanuzi. Abantu babona ubwoko bwose buhanura, ça n'existe pas, tibibaho. Reka soreza, ariko ubuhanuzi buza bufite intego.
mwazumvise semeni amen Amen. cyane semeni amen Amen. ahasigaye rero ndagira ngo dusoreze ahangaha reka dukomere Imana amashyi